Ganz wunderbar, ich will jetzt wunderbar sein. So kuva ahantu ubutsinzwe make ya mbere nyakorwa tsinzwe ya gatatu gatsindwa bumva naga ari ishema so no mu makipe yacu baradusuzugura byo bigomba guhinduka garutse mu ikipe y'igihugu ujyamagarwa mvishe ibintu bimeze bite arumva iyo magawe mu ikipe y'igihugu nyine ibintu bishimishije nyine rumva nyine n'ibyishimo birenze ndetse nziko nabivuga gusa n'ibyishimo birenze mwire Kevin mu Misiri ahuri n'ahantu wagiye utarumenyereye ese bo ibintu bimeze gute niba byoroshye koko n'ahantu ubuzima bwawe ku giti cyawe nta muntu ugira ngo gusura cyangwa iki so akagukora akazi kawe warangiza akazi gatawe karyama so bituma nyine ufata umwanya wo kwitekereza kugira ibyo ukora mu buzima koko bitandukanye no mu rugo amaraga gukina ugasohoka ugasangira n'inshuti ariko ari siko bimeze so aravuga ko ushaka kugira icyo ugeraho mu misiri byagufasha kuko n'akavuyo na n'ibindi bituma udakora akazi kawe neza Mwiye Kevin uvuze ikintu cyo guhinduka mu mikinire mu biki byose ese hariya imyitozo ukora muri rusange itandukanye he niyo wari usanzwe gukora na mu Rwanda mbere na mbere avuga ko abakinnyi bo mu Rwanda turakomeye navuga ko tuzi gukina koko urebye imyitozo dukora imyitozo n'iy'abandi bakora na nanu bihuriye pe uko n'ibikoresho bakoresha n'ibyo dufite na ntabwo ari bimwe so ubonye ko bitwara navuga ko baragerageza pe kuko hariya barakora cyane ndetse bafite ibikoresho byinshi bitandukanye bitubisha gutuma umukinnyi ava ku rwego rumwe ajya ku rundi so navuga ko biratandukanye cyane kandi bisaba gukoresha imbaraga nyinshi ariko mu gukoresha imbaraga nyinshi ufite uko uzigaruza bitewe nuko iyo umaze gukora tize ufite mini baba zizigarura za recuperation za z'imbaraga uba watakaje so ukongera ukamera neza so ndumva ku bwanjye ntacyo babintwaye gukora imyitozo myinshi umaze muri Misiri ni iki waba wariyongereye kuri karite zawe cyangwa imikinire urabizi muri Afurika Misiri mu mashampiyona akomeye niyo mpamvu bafite n'ikipe y'igihugu ikomeye so ni byinshi cyane byinshi kuko navuga ko nyikini nakinaga ku icumi ariko nashaka gukina imyanya itatu cyangwa itandatu itandukanye muri match imwe sumva nyine icyo gihe bakugira icyizere kimeze nk'uko bituma nyine ari byinshi ugenda wiyefora bavuga ngo nakoraga ibi nyine ku icumi ugiye kuri gatandatu ugiye kuri karindwi so nyine bituma ugenda uhindura ibintu byinshi mu mikinire yawe kandi bikagufasha kugira ngo ukomeze ugirirwe icyizere n'umutuzo ari we wese umwaka ushize muri sezi yashize bari baragutije kuri ubu waragarutse ikipe urabona uri kwisangamo banishije ko ari njye wabishatse ko baniza ko nari nkeneye kumenyera shampiyona yo mu Misiri so ubu narabimenyereye nasubiye mu ikipe yanjye ibintu bimeze neza ariko hamwe n'Imana bizagenda neza ko tagitanye se kuguma mu Misiri ni ugusohoka nzira nkajya nandi heza kurushaho so hamwe n'Imana bizagenda neza ndakina ndabanzamo nk'ejo bakinnye makina za Maregis nago nari kubasha gukina ko nandi kwitegura urugendo so nago nakinnye iriya make ariko make ziri imbere nzakina Kevin ikipe y'igihugu yahamagawe hari abakinnyi batayerukaga guhamagara rwa example nka Haruna sugira bagarutsemo ni iki wumva cyakongereye imbaraga kuri ikipe y'igihugu ubu ngubu navuga ko Haruna ni kapiteni wacu twamusize mu ikipe y'igihugu yakinnye tukiri abana tumufana so nyine navuga ko kuba yagarutse mu ikipe y'igihugu ni ibintu bishimishije kuko umuntu ufite experience nka Haruna bakeneye mu ikipe y'igihugu bakeneye kutuganiriza kandi motivation y'ibikeneye mu ikipe y'igihugu kuko ashaka kukubwira ijambo rimwe bagufasha kugira ngo ubone intsinzi navuga ko ari ibintu byiza cyane kuba yagarutse kandi felicitations kuri we Kevin uko umeze uri umuntu ukurikira shampiyona yo mu Rwanda amakuru yo mu Rwanda yose urayakurikira wabonye ibyabayeho abakinnyi batanu bajya muri APR abandi bajya muri Rayo ni ibintu weho wakiriye gute urumva ko muri football buri ikipe igira filozofi zayo nimba Rayon Sports irikunye abakinnyi batatu cyangwa bane APR ikirukana cumi na bangahe so ntacyo wabivuga kuko babonye wasanga umusaruro utari mwiza wasanga ari ibintu bakoze bitari byiza bituma babirukana gusa navuga ko muri rusange abakinnyi bose bavuye muri APR bavuye muri Rayon Sports ni beza kandi biranagaragara ko ari bo dufite mu Rwanda beza so kuba baragiye mu makipe atandukanye kandi amakipe ahora ahanganye aho yavuga ko bigiye kuryoshya shampiyona kurushaho kuko bigiye kuba ari derby ikomeye kurushaho umufana nawe ashaka kutabyumva kuko ntago aba azi icyo ukeneye icyo ushaka ariko ni akazi kagutunze ni akazi kawe ugomba gukora nyine aho baguhaye menshi ni ujya
cyangwa unakunda ikipe ushobora kunafana Rayon Sports nakinira ariko bagwa amafaraperi bagwa amafaranga menshi ukagiye kuko nakaze nako uzagenda kugwa umufana ngo yarake ko agiye muri aperi kandi atazagutunga sugomba kujya uvuga ngo hano ngiye ahantu kugira ngo ubuzima bwanjye bugende neza nakuza kuguma muri Rayon Sports kuko ngo ifite abafana benshi oya ni ikipe twese dukunda ariko tugomba nyine no kureba ubuzima bwacu ko bumeze Kevin tuguhare ku ikipe y'igihugu amavubi by'umwihariko ni ikipe idakunze gushimisha by'umwihariko abanyarwanda kuri ubu ngubu kuri ino nshuro uje kubutumire bw'ikipe y'igihugu ni ikihe cyizere uha abanyarwanda by'umwihariko duhereye ku mukino wa Seychelles muje kwitegura ukomeze no ku mikino yindi iri imbere murambivuga experience irari ufite akinyo benshi bakina nzubu navuga ko igihe kigize ngo natwe dushimishe abanyarwanda kuko barababaye natwe twarababaye kuko mbere y'uko babara twitubanza kuba bagonye abari akazi kacu so kuva ahantu ubutsinzwe make ya mbere nyakuri gatsinzwe ya gatatu gatsindwa bumva ntabwo ari ishema so no mu makipe yacu baradusuzugura bigomba guhinduka so tugiye kuri macye sheshere tubereka ko byose bishoboka kandi navuga ko nta kipe izapfa kongera kuza mu gihugu cyacu ngo ive mitsinzi ntabwo bishoboka twafashe ingamba zikarishye cyane kuko birasuzuguritse cyane kubona amakipe asaka dutsinze uko yishakiye ubu ntabwo bizongera pe kuko twarawumotse by'umwihariko nk'abakinnyi mukunda guhamagarwa mu ikipe y'igihugu hari handi hantu muhurira tujye tubona nk'ikipe igihugu z'Ubudage ikipe nyinshi zigiye zikomeye zifite nka groupe ya WhatsApp mwe hari handi hantu hihariye muhurira groupe za WhatsApp zirahari abenshi turavugana si igihugu turi abakinnyi ariko turi n'inshuti mu buzima busanzwe so turavugana cyane kandi iyo twatsinzwe dukora inama nawe ntabwo dutsinzwe ngo utadutanga bivuga ngo byarangiye ngo twabonye Fred Emission twabonye nayo turaganira tujya ngo dukosere amakosa twakoze kuko urumva ntabwo ari ishema pe ntabwo ari ishema biranababaje kubona dutsinzwe buri gihe ariko bigomba guhinduka ko amwe n'Imana tuzabigeraho Kevin iyo muri camp nuwuhe mukinnyi ewana ubashyiramo morale ukabuzi ko niba warakaye uri bwegere uyu nguyu abakinnyi benshi abakinnyi baraganira si imyaru naraganira ariko cyane cyane bakame ni umusiniya ko ni umusazi ariko nyine niba utanga amarari muri camp iyo adahari abandi barabikora ariko navuga ko muri camp y'amavubi abakinnyi babanye neza bose barakundana nubwo mvuga ngo resulta zirabure ko nyine twagerageje kuko urukundo iyo abantu ari urukundo agomba kuboneka resulta ariko navuga ko uyu mwaka ugiye kuba resulta ahubwo mutwitege